Kuri uyu munsi rero nibwo bagomba gusukura imyitozo bitegura ikipe ya Azam mu kiro kwishyura bagomba gukinamo ku wa gatandatu kuri Stade National Amahoro ku isaha y'isaha 12 cyangwa se kuri harya ngo kuri Stade Amahoro ikitakiriho ni iki nzuko nayivuze mutangaza gye yaranyiringije ngo se si Stade Amahoro nyine siko yitwa eh ni Stade Amahoro ikitakiriho subwo ni National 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 wa ariko si National reka none ubwo Stade International International ahubwo yaba ari munza mahanga yes yes ariko na National zese si igihugu ubwo rero ku rui wa gatandatu nibwo umukino utegerejwe kuri uyu munsi rero bakaba ari bwo basubukura imyitozo ikipe ya Peri yari yasabye ko imyitozo yayo yayikorera kuri Stade Amahoro kuva none aha kuzageza igihe bazakiranye oya kwa gatanu ku myitozo ya nyuma yego ku myitozo ya nyuma naza mu nayo ikakorera ariko ibya Stade Amahoro ntabwo ari nka Kigali Prestige yamugenda ugasaba niyo wamara kwisaba hari samoya sambiri babaye iguhaye Stade Amahoro ni stade isaba kunyura mu nzira nyinshi aha mu nzira nyinshi nyinshi isaba process nyinshi kugira ngo bayikwemerere icyambere amakuru nakuruye kugira ngo usabe kuyitorezaho no kuzayikiniraho miliyoni 30 zirinaka ugomba kuzitanga gukiniraho no kwitorezaho ikibazo Ronida niba iyi stade yubatswe gutya ikazije gufasha umupira w'amaguru no gufasha by'umwihariko siporo muri rusange kuyikoreraho imyitozo no kuba wayitereraho match bigasaba miliyoni zingana gutyo iyi stade yabimariye cy'abanyarwanda reka tumanze tuvuge iki kintu stade n'ubundi ikinirwaho imikino nk'iyi ngiyi ntabwo ariyo kwitorezaho buri gihe yego nibyo niko bimeze nibyo ni stade yitorezwaho mbere nibuzeho cyane cyane ngo turakurikiza amategeko ya tubanze dukurikiza amategeko ya FIFA na CAF ko witorezaho mbere y'umunsi ho umwe mbere yuko uhakinira nibyo ni naho kuvangwa ku wa mbere ndiyitagatura kwa kabiri ndasubirayo ubundi kugira ngo ibyo ngibyo byashoboka Stade Amahoro ari ya APLFC ari kibuga cyayo ari stade yayo ariko niyo yabi yayo ya nyayo ari mu mahanga ari nyine ndabyo reka tubyemere ari yayo reka tuvuge ko nabwo ari yayo ari yayo ariko ari yayo yagiye akorera uko ushaka keretse ari yayo idashaka kubungabunga ariko nabwo none se ngenda ari yayo yagiye akorera uko ushaka ko nta muntu wayiteraho cyo mvuga ari yayo nka stade nka kuriya yubakitse nabwo nti yayikoreraho buri gihe yaba yari ese cyakwangirika nari mfite ikindi kibuga ku ruhande kibuga koraho imyitozo nacyo none ndabona ibyo birumvikana ariko ikibazo Arsenal ziba zifite ziba ntabwo zikorera kuri Emire yego ziba zifite ikibuga kimyitozo ariko Ronald ikibazo iyi stade nyine ibiciro byayo ko numva biri hejuru ubundi biri na championnat ninde uzaya affording uzaya affording nyine zaba zikora ibubone mu miliyoni nyinshi Yesu baje beraho imikino mikeye nago wajyana match uzi kutari buri yavane stade y'igihugu nuko dufite ibibuga bikeya none se wembure iberaho imikino ingahe yakira ahubwo yamarushanwa ama finali gusa usanga ama finali iberaho imikino ingahe usanga ari amafinali arahabera ubundi akenshi usanga ari amafinali nuko dufite ubukene bw'ibibuga ariko ubundi kibuga koko cya cy'igihugu cyaba kigomba kwihagararaho cyangwa se kiberaho ibikorwa bikeye none se APLFC gutangira kwakorera imyitozo birumvikana ko igomba gushaka uburyo yamenyera nyine kiriya kibuga yakikineyo umunsi umwe ikina na polisi ubwo mu mpamvu nyine kiriya kibuga rero ntikimenyerwa kira wakimenyera iminsi wakoreye nka gatatu byibuze umva kutamenyerwa mvuga ubu nini bwa ari nka byawe ngo twamenyere ibyo navugaga regionale ngo regionale ndaje kugisha nayize ngo ngo reka tubisabe saa 10 tibomba arayiduha tumusabe saa 10 tumusabe saa 10 saa 10 nimwe araba yayiduhaye stade Amahoro binyura muri process iki ugomba kumenya kuri stade kuri Kigali Perion rotation kumenya ngabo bavuyemo nawe nacyo jamu nange ndinjugunyamo ari nayo mpamvu za angirika vuba uburyo bwo kuzisana bukagira gute bukagorana mwese ubwa APLFC irakorera ishyorongi ariyo kuntu bayiringaniriza bayiha ikibuga ikore ku isaha y'isaha 9 n'igice ishyorongi ni harimo tapise harimo biragorana biragorana ikibuga barayikinyeza azamu yo ntikinira kuri synthetique yego wenda yo ihora ijya gukinira kuri wanja wa mkapa kandi ari ibyatsi ariko rwose urwitwa ariko Amahoro ni imvange harya Amahoro rwose se utwa ntagarije na kwijana ubwatsi hari ni ibyatsi ariko bigezweho ibyatsi bigezweho ariko n'umuntu ntago beri ijana ku ijana hari akantu abanza guterekaho hasi kameze nk'agatapi bakabiterekaho hejuru gusa ariko Amahoro nayo nisaba ako n'ubundi simanye kwa APLFC buze miliyoni 30 reka twemeranye ubu ku Amahoro koko uretse gukabya yewe wahitoreje ku wa gatanu
cyangwa se kuwa kane rimwe ntiwahakinira kuwa gatandatu wazayiva ngo namenye none se birabuza izo miliyoni kuzitanga bundi bwo ntizitanga nyine ni ukuvuga ngo iramutse isabye ngo kuvuga ngo kuva kuri uyu munsi ngo ikomeze ntabwo byakunda ntabwo byakunda byabasaba ayo mafaranga menshi ariko hariya kuri uriya mukino runaka ko ni stade igomba gukinirwaho kandi kunze byo bashobora kuyica make cyangwa se gukuramo make mu iyo yaba yinjije kuri stade kuko byanze bikunze hari biba biri hari cost ziba ziri bugende umukino waba wahakiniye cyane nk'icyataka cyayo cyakubisemo nk'igitego kikagenda giserebura shanga ba Drogba kigendesha amapfa iriya stade amahoro ko byemera ubwo rero amahoro rwose ntabwo ari ayo kwisukirwa ngo ugiye kuhakorera imyitozo ngo nuko wenda arabavuga bati ubwo ari aperi bari aperi biri bworohe bayibwiye bati wapi ariko bababwiye bati nako icete banditse ntirasubizwa nyine ariko nimba uyu munsi kuwa kabiri match kuwa gatandatu ariko urumva iminsi iri gushira nuvuga ngo harimo uyu munsi ejo uyu munsi barakorera shyorongi wo birumvikana ko ntabwo batabasubije yego ahubwo ubwo bategereje ejo kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu Azam igomba kuhakorera nuvuga ngo ni iminsi byibuze ibiri n'ubundi birashyira ko batazahitoreza bashobora nibuze niba babaha bashobora kubaha kuwa kane ubwo byaba ari ukuhakorera byibuze nka kabiri no kuwa gatanu mbere yuko Azam nayo ihakorera ariko rimwe ni ibyo abantu bari kwica icyo kibuga gikorerwaho rimwe gikorerwaho mu buryo bwo mwemerera neza peri ntabwo iyo ifite ijambo si asabanyagihugu nyine ariko yica amategeko ntabwo twavuga ngo nubwo ngo ari ikipe ihagarariye u Rwanda ngo tuyihe ikibuga igenda icyice aho isi ikishe gusa na polisi nayo yahita izamo nese ikibuga bakoze wenda tuvuge nibyo ntabwo nyine wagikoramo buri munsi ubu tuvuge kuko ugikoramo iminsi ibiri kiri buze guhita gipfa erega nuko biza nuko biza nejo urumva nejo bakagisaba nejo bakagisaba none se wagize ngo reka nkuhe nk'urugero wagize ngo Amavubi yo bazayemera ko akoreramo buri gihe amavubi azajya asubira mu Bugesera agomba kugira aho akorera ku buryo adashobora kugihabwa n'iminsi itatu ari ekipe nasiyonari ntabwo ngaho nyine bipfire ariko nta nubwo bakiha yewe ako sebe itegeko niba ari itegeko nibyo niba ari uko stade amahoro kuyibona bikene ahubwo bakabaye barubatse ikindi kibuga aho hafi ako se n'igihari kirahari ariko kirahari Ronida hari ikibuga kiri hepfo ya stade kandi gikoze neza apele yaba yari kijyamo icyo ni kibaga hari ikibuga kiri inyuma ya stade cyiza ntabwo ari tapise oya kimeze gifite ibyatsi bimeze nk'ibya stade amahoro icyo rero nicyo ahubwo sinzi impamvu batagikorera ahubwo bajya aho ngaho niho bakwiriye kujya kuko stade ni stade nyine ni ikibuga stade yubatse kuri standard ya hatarigezweho ndetse ntabwo ujye ukiboneretse kirahari hepfo yayo ndumva ntakibonye cyane ahubwo numvaga kitari cyuzura kiruzuye kimeze neza byose byarangiriye rimwe ubwo rero abakinnyi ku munsi w'ejo bari bahawe akaruhuko nubwo muri kudusaba ngo tunyuzemo igitoroshi nta gitoroshi kidasanzwe abakinnyi bose bagomba gusubira mu myitozo umutoza akareba ko bari tayari hanyuma akazahitamo bazakinisha ni urugamba rukomeye utigute ni urugamba rukomeye etse na shafi ni tasiki ikomeye kuri uyu mutoza wa aperi kuko nubwo aperi yagiye isezererwa mu marushanwa runaka ariko ntiheruka gutsindirwa ku butaka bw'u Rwanda n'aya makipe yaturutse hanze kandi nubwo yagiye isezererwa muri sezo ishize byibuze raundi ya mbere yarayirenze icyo nacyo ni ikindi yajyaga irenga byibuze raundi ya mbere ya kabiri igakubitwa ikavamo ariko byibuze itahise ivamo ku mukino wa mbere nubwo wenda ku mukino wa mbere mu minsi ishize yagiye ihura n'udukipe twa nta kigenda two muri zagadidika na za mugadisho city ariko aperi ariko nimba ari ekipe ariko reka tuvuge ibintu dusubire ibindi igomba gukura amazamu aperi iheruka gutsindirwa ku butaka bw'u Rwanda n'ikipe yaturutse hanze muri aya marushanwa muri 2017 mu kwezi kwa kabiri kwa 2017 ubwo yatsindwaga na zanako murisa ubwo rero uko imyaka yagiye yisimburana 2018 2019 2021 2021 2022 2023 2024 imyaka ishize ari irindwi irinaze aperi ubwo ni hafi umunani reka umunani ubwo izagera mu kwezi kwa kabiri nyine aperi yari nako ntiratsindirwa ku butaka bw'u Rwanda nubwo wenda yasezererwaga hakaba rero hari kuvuga ngo ese none mu mwanya wanjye Darkonovic n'abakinnyi bawe aho ni muri bukora agashya mugatsindirwa ku butaka bw'u Rwanda mugakora ibitarigeze bikorwa
mu myaka 7 ishize noneho niba ari equipe ya APRFC ako kantu mukabare oya oya birumva APRFC rakomeye naga ari equipe yokurwamo na Azamu bakanire babe tayari nge na kintu na kimwe APR na kimwe bavuga bakuyemo na Azamu baje guhangana na za piramide ikomeza se n'igi tubwire cyenda ariko Ronita ikipira cyenda rutse ka penalty bibwe nako kadafatika wenda nabyo ariko APLFC ni batsinzwe na Azam igitego kimwe mu Tanzania agenda reka manze rega babinyoroheye imaze gukina yakinye imikino mpitaniruka singida nkagera kuri Vira na Elmerek Bentwi Elira na Red Arrows imikino itanu yo muri Sekafa yatsinzwe masuwe muri Sekafa tubare muri Sekafa ari game yiye zitsindwa kipiri tayari rero icyo mvuga imaze kwinjiza ibitego bitatu kuri buri match yagiye injiza igitego kimwe uri gushenyagura hehe se buri match yi none se Singira ni yayitsinze kimwe Red Arrows ni yayinjije kimwe Vira ni yinjije kimwe Polisi ni yayinjije kimwe muri Super Coupe kimwe kivuye nako muri ya match ya mahoro oya twatangiye cyo mahoro se wo bitabara no kuvuga ngo ibitego bine no kuvuga ngo mu mikino 7 yinjije ibitego bitatu Polisi maze kwinjiza ibitego APRFC maze kwinjiza ibitego bitatu ibitego bitatu nibyo iyo yinjijwe cyakoze nayo ntiyinjizwe oya iyo yinjijwe ibitego bitatu nayo ni ukuvuga ngo oya bine ni Red Arrows yinjije igitego na Vira yinjiza igitego na Simba na Simba bibiri muri Simba Day na Azam na Azam na bitanu ahubwo eh ko yabiriye eh bitanu ibiryo yarabiriye vango yinjizwa byinshi bitandukanye nibyo yinjiza kai match yo kuwa gatandatu irasa rero ubwo bwoba bwa nako Javi uvugira ngo ikipe iragenda itsinda ibitego bitatu mu mikino umunani igatsindwa ibitego bitanu igenda ijya hi ikipe Roni dareka tugitwemera ikipe njewe Dakonovic ikintu kimwe namushinja maze umbwire uti ijya hi Irije mwizami kino bari chipe fite gahunda uvuga ngo nyine nubwo equipe yageza ko equipe ishobora gukina pe igatakaza umukino njye tubibona ariko ukavuga uti iyo equipe nubwo yatsinzwe ariko yari agapira kagendaga none se kagiye ryari kagiye kuwa kangahe opira kigatambaze PR kagiye kuri singida nese kuri Red Arrows yatsinze kuri penalty opira katagenda kagiye kuri nese kuri Azamu possession igice cy'ambere ni twari byimibare opira waragendaga none ndanono y'ikipe bitazamu ahantu ibintu bigiye gukomerera urumva toza wa Azamu aragenda kivugisha ngo apeli ngo yadefunga izi kudefanda neza ngo ariko ngo twageze amahirwe twinjize igitego ngo returu bizafungura icyo nkubwiye kwa gatandatu ibintu ni bibiri nta ni cya gatatu kirimo ntabyo kuvuga ngo yagerageje kugerageza apeli yikuyemo na Azamu nta kindi kintu yakwitwaza ibyo nabivuze ka bibazo bikomeye cyane haba ku buyobozi nikurwamo na Azamu bakinyi nishaka ibyo abanyamahanga n'umwibagiro baguza abakinyi n'umutoza muri rusange cyangwa se umutoza akaba victime arengana ariko abakinyi baguzwe ari abantu akigenda kuko byaba ari ibintu n'ubundi byigenda byirepeta n'ubundi nta gishya cyaba cyabaye dore ikintu umutoza Darkonovic yakoze muri Sekafa yakunze gukoresha abakinnyi biganjemo abanyarwanda kukweshidikanya kuri fitness y'abantu bakinnyi wenda twavuga basinyishe b'abanyamahanga ariko ku mukino na equipe ya Azamu yahisemo kubizera urana warahubaga ariko ukita wibaza uti yumva nimba ari umukino wa competition wenda abantu baravuze bati abakinnyi ntubakinisha ugomba kubashyiramo tukabareba ese automatism bamaze kuba bamenyerana ku buryo bagiye guhita bakina batarakinanye simwebwe se mwari mwabusubiye umutoza yiboneye ibintu baramushuka oya ikintu ibintu bimeze ubuyobozi bwa pe bwaguze bariya bakinnyi n'abanyamakuru baguranye bose bari mu kazi namwe mujya kubamo n'abafana mwakomeje kumuhatiriza gukinisha abanyamahanga b'abanyamahanga yakagombye ko yarabikoze muri pre-season igihe yabakinishije Erere nawe yakoze umbwire ngo mu gihe yabakinishije nabonye bagenda Erere nawe yakoze nimwe kuhita ubazana kuri match nk'iyi ya Champions League ibara none se ritsiye abo yaje akabona bagenda nibo yakoresheje abantu bavuze inzu wagira ngo wose mu gihe ari mu marushanwa akinisha abakinnyi abona batagenda none se Sekafa ko yari nka pre-season umukino Azamu ni pre-season
Sekafa ntago bari kwirukana n'ubutse yo kwirukana. Eritse yari umutoza mushya. Baba bo banyarwanda muvuga ntaho yarabaze. Nabo banyamahanga muvuga ntaho yarabaze. Kwera bizika rigiye muri pre-season. We yaje akoresha ababona bagenda mu myitozo kandi ibyo nibyo ronita ngende nanabyemi ariko ikibazo hano cyavire ni hamwe gute bagushyiraho pressure uri mutoza babandi noneho ubona batagenda ugahita ubazana kuri match nkingi y'ibara ya Champions League numvise ariko abasesenguzi ba Pele babango nibuze ngo barabyishimiye batatsinze no kureba igipimo ngiye nkuko nabivuze ku munsi wejo ejo bundi kuri Azam ntago ari igipimo gihagije cyagaragaje bari abakinnyi tuzababonera Kigali tuzababonera ku butaka bwabo aho bazaba bumva noneho bishyira bakizana niba ariko nabyita bavuga bati abafana babo babavugiriza za fanfari babashyigikiye aperi bayazizanye bambaye babona rwose impande n'impande ari aperi n'uwo murindi w'abafana ba aperi hanyuma niba abo barampiti koko bagenda tuzabareba niba koko dore ikintu niba bagenda tuzabona niba bagenda ari APLFC ku mare w'abanyamahanga basinyishije uyu mukino w'Azamu badakomeje hari byo KNC yababwiye muka sesengura ibitari byo avuga ati umupira ni nk'imibonano mpuza bitsina ntabwo ari nk'imibonano mpuza bitsina imibonano muntu za bitsina niyo ujya gukora ukiturika hirya ngo abantu batakubona ukajya kugura iroge urumva ukajya mu iroge ukagenda buturugwa kingaho bakakubona usohokamo ngo ni nkanyashi ngo ifite ngo barayibona keretse iyo uri igisambo nibwo ujya kuyikora bakagucunga bagukurikirana bakaza bakicurugi cyangwa bakakugwa gitumo nibwo bakubona we arabo bajya bafata ngo bambaye ubusa yego burya baba bagiye kuyikora ariko hari ababacunze umupira w'amaguru ubera ku karubanda abantu bose babibona ubwo rero niba abo bakinnyi bagenda baramini ba ba ramti ba Odipo mu gihe azaba yabashyizemo kuri stade amahoro nibwo abantu bazabona bati oya iki bameze gutya na gutya uko byagenda kose Rwanda ekipi yose ayiva ikagera umutoza wese agomba kuba afite 11 be beza badahinduka akajya akora rotation rimwe na rimwe kumbwira ngo barakomeye kubera ko baguzwe n'umuntu runaka akaza agashyiraho igitutu bitewe n'ijambo afite muri iyo kipe akempo agashaka kwempoza umutoza avuga ngo bakinye yabaguze ngo barakomeye kandi umutoza nawe yababonye bakomeye se kubera ko ari wowe waguze bakomezwa nibyo bakora mu kibuga nibyo bakora mu kibuga icyo nicyo cyazonza pe abantu baragiye bagura abakinnyi abafana bishyiramo ko abakinnyi baguzwe bakomeye ari bitangaza noneho wabaguze nawe akora propaganda mu buyobozi n'iki byose ubwo bafatanyije baravuga bati abakinnyi barakomeye umutoza ntabakinisha akinisha abanyarwanda impamvu yo kwiregura abafana batangira kwishyiramo umutoza bavuga ngo umutoza nakinisha arangije nabashyiramo yabashyizemo nyine reka turebe rero koko niko badatsinze umukino wa Azam nabo nakenye abanishimwe ikipe yagutsinze kimwe mu rugo idakuye amazamu none ubwo uzuse ukuntu abantu bahita babirimba bahita bavuga bati yewe burya erega Ramti yamukinishije ku munani kandi yari kumushyira kuri karindwi aho nahemba hemba rihari batubabarire niyongera ko yiyizi idafite ubushobozi bwo gukura amazamu ikinire shampiyona Rwanda ibindi byose yamuzanye ha buri minota ukagira ngo minota 20 birabujijwe ku muntu yajya gukora APLFC ntibidafite ubushobozi bwo gukura amazamu Dawudango yagiye matinze atinze se umupira mu Rwanda rero urapfuye cyane iburayi tubona bashyiramo umukinnyi mu minota 5 agakora ikigende cyane agiye masimbuye mu minota 3 oya ngo none se nguriya ni obita maestro or Watkins mu ikipe cy'ubwongereza muri Euro yagiyemo iminota 4 ahita arangiza amazi imwe rwose imwe none se ngo Ramti ngo bamuzanye ku minota 60 mwabantu umuntu bazanye ku minota 60 minota 30 atagize icyo akora bari mukinnyi ubwo bari mukinnyi umuntu bazanye mu minota 20 ntagire icyo akora umuntu yaba ari mukinnyi kimwe cyo kuri wasa ngo badakwema zamu kandi nabonye piramide iri kongera gutsinda bitandatu oya udakuye udafite ubushobozi bwo gukura amazamu imikino nyafurika noneho ibererekere ukinira champion y'u Rwanda domine ngo dipo ngo burya ngo yagomba gukenya ngo kuri 11 ngo bamukira kuri 7 ngo yashyizemo ngo ramazani ngo kandi ngo yakuyemo ngo ramti burya ngo yagomba gukurushamo ngo umukinnyi nabyaza umusaruro igihe bamuhaye iyo ataki byaje umusaruro rero wiza kumbwira ngo bamukuyemo ngo yaragikina none si igihe yakinaga ko icyo gihe bari bamuhaye nyine ataki byaje umusaruro ngo ibintu birakomeye naho se subira mu marero rero ndasinda reba ndavuga ni nk'ubu match itangiye Azam igiye iterekamo igitego kimwe byasaba icyape ngo Ramti bigoranye wowe tujye mbasewe ngo Ramti ngo bamushyize ngo ahantu ubundi ngo Ramti ngo ni umuntu ngo ufata umupira ngo bamuhaye ngo rero ngo bamushyize inyuma ngo niyo ubona ngo mama dusi ngo nta mipira yabonye ngo nta wese we yagiye kwishaka
ngo nta playmaker mwiza ngo ifite kandi yarasinyishije ngo ramini ba ngo bango yakabaye ngo ajya ku 10 ngo none ngo bamuhengetse ngo bamukira kuri ibyo bintu abantu nabyo nizayikize nizizabe kwa gatandatu niki niba bamushyize ku mukino bamushyize mu mukino niba mubwira icyo gukora cyangwa se niyumve ko ari we ikipe rebaho yere kujya kwitwaza ngo bamhengetse ahantu runaka dore ikintu equipe ya pele n'umukinyi ubyitwaza ahubwo nabonye ari abafana babyitwaza n'abayobozi n'ababaguzi baba babyitwaza ngo umutoza ngo yakirije abakinyi ngo mu myanya yabo nako bundi nuko twebwe nuko usanga sometimes tuba wenda ama equipe hani washa bashaka gukora ibintu byihutiyeho ugiye gukora recruitment nibyo bakumvishije ko kugura abakinyi benshi ari egare result kandi nago ariko bimeze nimba uvuga uti ngiye mfite project yo kujya mu matsinda ya CAF Champions League rarebuti abandi kugira ngo bajye muri ayo matsinda bigenda gute ese buri sezo basezera abakinnyi barindwi bakazana abandi barindwi basezera abakinnyi munane bakazana 11 ntabwo bikunda ni andi umutoza ari buze gutangira season aze wenda iyo sekafa cyangwa se iyo pre-season arayibonye nibyo ariko usange wamuzana abakinnyi benshi wenda rimwe na rimwe binamutwaye n'igihe gito kuko hano narubwo turagira pre-season ngo ekipe ikine ya mikino myinshi ngo igiye gukina n'ama ekipe akomeye byorereza umutoza ko yavuga ngo namaze kubona 11 banje nshobora kongera mu bo nsanze ahangaha mu bakinnyi wenda baguze niyo mpamva aka kanya umutoza uyu Darkonovic nawe aribuze kwisanga mu cyo nakwita ngiye nka eshek nimba afite abakinnyi benshi abantu bamubwira bati abangaba ntibakina abantu bakinisha abangaba bimeze bite barasinye bagomba kujya mu kibuga bagakina ari buze gusanga hari abandi asanze muri equipe kandi abo ngabo bose agomba kubahuza equipe ikabona result ariko ngira ni equipe gahita itsinda match igeta ijya mu matsinda ya CAF Champions League muri season imwe ibyo ngibyo ntago bishoboka nawe byakora wanakuramo Azam ariko pyramide se wayikuramo bijyanye nibyo ba banayikuramo ariko mu bijyanye bari aba na bari abaguza abakinnyi ahantu navuze ntibarana papira n'ukuntu batubwira ko bari abakinnyi babo bagiye bagura nta uri hejuru y'imyaka 23 uretse wenda rambuti ufite 27 umukino no dobo ikintu noneho nayarengeje kinyobera n'ukuntu umuntu aba afite imyaka 23 oya tuganire neza twese kuko umupira turawukurikirana umuntu ufite imyaka 22 ari umukinnyi mwiza waguze abura te fresheri fizike ntabwo bishoboka ntabwo byakunda ntabwo bibaho ni gute muri afurika y'inyuma kano kandi ubundi umukinnyi umukinnyi w'imyaka 22 n'itatu unyura ku w'umuwinga abari isasu abagenda abaguruka yaba ni ba Michael se ku myaka 28 ugira ngo ni umuyaga ariko aba bagarije na cyane muri afurika bati b'imyaka 23 ubugenda uba wihuta ku buryo abantu bakumva nibiza gutangaza kuri kiri iriya stade amahoro tuba tuvuga ukazabona abo baramte nabo ba mamadu nabandi ni ba bantu n'ubundi ajya kugera imbere izamu yananiwe oya ubundi time bashize ubundi umukinnyi batagera batanagera yo bakinira aho hagati na ugera ku izamu ukibaza se ni aba ni baba winga bihuta bavuze ikipe yanzaniye se bafite koko imyaka 22 icyo nacyo tugitekerezeho ariko ngiye ndareba ku mutoza igihe kuko aperi ugiye muri ushyize muri moyenne d'age ukuyemo wenda tadeyo ruwanga village age burya 23 wenda dukere kuri 24 cyangwa 25 iyo kipe ubundi ntiyakaba yari jene yihuta itananirwa ibyo ngibyo birashoboka ibyo ngibyo ni nako byagakwiye kuba bimeze ariko ekipe kugira ngo ibe ekipe rolida uko byagenda kose nashaka abakiri muto wenda afite iyo jenese akiri umukinnyi wenda ufite niyo fresheri fizike abagomba kugira igihe akamirana na mugenzi kuko baba bamaze igihe bagiye gukinira ku nshuro ya mbere ibyo ngibyo ni akazi gakorwa n'umutoza kumenya ngo niyo bataramenyerana burya nabyo bizaza bataramenyerana na ekipe ishobora kuza performing iyo ni bataramenyerana byagorana oya ikipe ishobora kuda performing ndabyemera ariko ukabona amakantu ka individualite ekipe nka ekipe ukabonamo umuntu w'umuhanga tuvuge ngo kuri wo nimero ukina kuri ukora ikinyuna ukora ikinyuna wihuta ukora ikinyuna uzamubona wa mupira wihutana wenda nagera muri box aburu wa ariko ubone yakoroze adversaire ariko na none se ubu ngubu
tuvuge nk'urugero none wenda azamu turavuga tuti azamu turavuga tuti face asalum face toto icyo kinyaranyo yagikora anytime aha cyangwa kuri yego ariko nanone ushobora kuvuga uti nimba muri APLFC wenda we never know ushobora kuvuga uti wenda ari n'ushobora ko yakora icyo kinyaranyo ariko se nje nicyo ntegereje kwa gatandatu ubu ngubu nimba umutoza baramukizeho pressure agakina azamu ishobora gukuramo umukinnyi nge icyo nkeneye azamu rashoboka ko yakura mapel kimwe no kwa pel yayikora yego ariko nkeneye ikinyuranyo kuko abantu bavuga bati ramte twamubonye yeriminye abantu batandatu yeriminye abantu batandatu babiri mina muri oya no rugero nyine yakoze ikinyuranyo n'umunyamahanga wenda reziritiranga irabura yo yabazabikora n'uburyo nibura n'umufana va marika gatavuga ati nge nemera ko abakinyi bamaranye igihe nemera ko umutoza amaze kumenya 11 be icyo gihe none kibazo sarabafite oya ni inshingano zo kugomba kubagira ibintu nahinduranya buri munsi ikipe ishobora kuba imaranye igihe n'abakinnyi badafite ubuhanga birashoboka bakagerageza bagakina nka timu nyine bakagira resilita ariko nanone ikipe ishobora kuba itamaranye igihe ikagira ama individi akora ikinyuranyo ubwayo none reka ari nacyo bazaniye aba banyamahanga nuko nubundi ikipe ya peri bari abaramazani baruboneka bajiriberi bari baramenyeranye babaka bari bamenyeranye ni ikipe yari imaranye igihe ariko nta individi ifite zishobora gukora ikinyuranyo nuvuga ngo rero none rero bazanye ngewe icyo nita individi zakabaye zikora ikinyuranyo nubwo wenda zitaramenyerana nabo bahasanze ariko igihe ni iki kwa gatandatu noneho aba bantu bajyaga bijundika umutoza ngo ntabashyiramo ngo kandi ari abakinnyi b'abahanga reka noneho tubarebe niyo mpamvu nanjye nta cyagaragaye kuri azamu kandi azamu ntiyagaragaye nayo nk'ikipe ikomeye reka noneho tubapime ku wa gatandatu ese ramini ba urakonye ikinyuranyo kigaragara apana ibyo kuvuga aho ngaho tukaba turi kumwe kuko umukino ku wa gatandatu uwo ndafata nka finali urakora ikinyuranyo no kwa gatandatu uko byagenda kose ni do or die ubwo dusezeranye ko nitugira amahirwe n'umutoza kubahiriza ibyabo bayobozi bamusabye ruboneka ntimuzagira icyo mu munenga ramazani ntimuzagira icyo mu munenga oya gute se kandi nese ni bahembwa se bazane ngabanyamahanga gusa ariko roneka impamvu yo ni kugumura none da equipe impamvu yitwa equipe ntabwo ndi kugumura ariko abantu dukeneye ko bakora ikinyuranyo kuko mwese mwamaze kwemera kwa pyo bakanyarwanda ni babandi bizenguruka oya nabo bazatsinde ariko nabo barakina ni ikipe sadi nicyo bivuze ndabyemera rezilita ndayikeneye ko dukuramo azamu ariko tumaze igihe twinubira ba kanyarwanda ko ntacyo bakina twabazaniye rero ibimasa noneho bibasunika bifaru ibifaru none ibi bifaru nibitarasa mugashaka kwegeka umutwaro ku dufaru kandi mwaraguze ibifaru murumva udufaru tuzarasa ibifaru bitararasa mwari igihe biba ngombwa ko udufaru tugoboka ibifaru byanze neza n'ibyo byashoboka oya mwaravuze muti dufite intwaro gakondo imiheto irarasa nirasakure nirasakure irarasa imyambi ntigereyo uruhando rwa afrika mwese afite ibitwaro utazi kubikoresha byo wageze ngo urugamba warutsinda oya ubu ni ibitwaro bitabishaka utazi kubikoresha ibitwaro bigezweho bari otomatike ushyiraho bikimena ntabyo kubikoresha bo baraguze biriya bitwaro byo mu bihe by'abasoviyeti biriya bitarasa neza ndetse nawe wituye utajyanye n'igihe oya genemera ko byakunda nibamarana igihe bakinanye ese ubona ngo muri bitwaro bigezweho ngo ntibari bya patriyoti intercontinental oya ibyo by'amerika iri guha za ikirene ngo ni ibya patriyoti baravuga ati rero ikirene iki kintu ntimukirase mukirashe ku butaka bw'uburusiya uburusiya bwava ku ikarita ibintu byakomera muramenye nka bimwe bya hiroshima na nagasaki mu buyapani ntibarabiruha baravuga bati mube mubigumanye muramenye ntimuzabirase oya aperi yo bagukuramo azamu none rero ibi bitwaro bya patriyote birimo bya mamadusi ramputi mama ramini ba tukaba tubibonye ba godi niba ari odibo ibi nibyo bifaru bitegerejwe nk'umusaruro ariko si odibo ko narebaga hayirayiti agenda cyangwa nk'inkuba bigenze bite ni muri hayirayiti si wowe ntiwaba ugenda nk'inkuba odibo nyamara nabonye ari muzima mu mwanya ubereke eritse yewe ntiwamukora eritse ni umuntu w'umwihore wamukora muri video agenda nk'inkuba kandi yewe ni umuntu wakinnye umupira na hayirayiti biranga ubibona nyine ko ari mabega mu kibuga atanze wende ko rero ku wa gatandatu rwose kuko byanze nanjye icyizere ndagifite ko uyu ntuza azabashyiramo Darkonovic aba ba Ramini ba n'abandi yego agomba kubashyiramo
namara kubashyira muri yenaye tama kataye ndura line namara kubashyira muri rero sinshaka urwitwazo rw'abakuru harya none da wambwe ngo ape ni maze kwinjiza ibitego bitatu bitatu irinjizwa kimwe ku muhorera bisabwa bitatu noneho muri match mwe biravaye nko kabyara oya ko defende ko na nubwo yinjijwe bitanu ariko igomba kudefa ibintu birakomeye penalty azamu nta bintu byatari nayo yakoze ni mugacini azamu se ni penalty ibonye occasion zingaye yabonye ibonye izamu ibonye indi wayiteje ntawo yagiye wayiteje wayiteje yamaze kubona ikose defense ya pele kibazo se wayiteje so yakose ni na marikaje mbicyane ukasanga yageze ari yeretse we hari wayiteje ntawo yagiye yo hari n'abandi washobora kuyiteza nawe twese kigiyemo apele bitatira bibona akaza n'ikindi kibazo nacyo cyabaye uyitanga nawe aramutse ameze nka wa wundi eretse rwose aha kireka ahubwo uyitanga kuko nuri wayitanze nawe undi kuti twebwe biravi cyatubikora undi twagakwiye natwe kujya tujya tuganira n'aba oya cyane washe cyane nibyo reziritira vuna none se wazamu ni bari kubyina insinzi bese rari penalty none se rari yo none se rari yo none se riti urabizi ko none se urabizi ko baganije oya none se muri Afrika turabiyobewe cipe yakiriye baraganira none rero baraganira baraganira ama advantage ntibura ama advantage ntibura muri Afrika nusaba ko APR iganirize umusifuzi wa Maroc ubwo ntuzasaba ko aperiza anaganiriza muri shampiyona y'u Rwanda kutangira kurya indimi imikino international yo hari aho se ruswa yemewe ayo mikino ni ruswa se gute iyo ni ruswa iyo ni ruswa mwakira neza iyo ni ruswa mwakira neza n'ubundi Rwanda rwakira neza n'ibisanzwe ariko iyo ni ruswa iyo utangiye kubwiriza ngo Gilbert niba mukoraho utanga penalty iyo ni ruswa akavuga kanakubwira ati bageremo bageremo nyine mu buryo bwemewe n'amategeko none se ubundi ko wakoze ngo hari ikipe ngo yaganirije umusifuzi aravuga ati nta kibazo mwebwe turaza gukora tiro bigera ku munota wa 70 ngo aragenda abwira umutoza ati abakinnyi bawe bababwiye bakagera no muri box match irangira naho ugeze naho ko wagera byanze nizere ko nta rwitwazo abaguze bari abakinnyi ba peri abafana ba peri bazagira mu gihe bazabona nta performance ya vuye muri bariya abakinnyi baguzwe urwo rwitwazo mvuga ni ugutangira yewe umutoza ntabwo yamukinishije ku mwanya we yewe umutoza yamuhaye iminota mikeya oya cyangwa byose bigashyirwa ku mutoza ngo n'udashoboye kandi abakinnyi mu by'ukuri batagenda oya aperefuse niba idafite ubushobozi bwo kuba yakora amazamu muri iyi mikino oya ikipe iratera kuwa gatandatu nkurikije ukuntu aba bakinnyi baperi babavuze n'azamu nayibonye nayo igaragara bakitsinze nka bitatu yakabaye insina nka bitatu n'ukuri ese ntibirya iya perere bidafite ubushobozi bwo gukura amazamu mu mikino nyafurika ibintu by'imikino nyafurika biba byihorere bakinitse ba kanyarwanda reba okazio rampti yabonye oyange na nayo yohereje muri confederation cup niba nidashoboye azamu ubutaha izahatanira kujya izigere muri za confederation ibindi byihorere igenda guhura na za kadaha n'utundi dukipe aba ari iyihe se ijya muri udashoboye azamu wazatekereza gutsinda ikipe y'abana yishoboye se niyi ntabwo bikunda nayo ko icyo tuvuga cyo uriya mukino ni mukino nka finali kuko icyo njye ntindaho si no kuvuga ngo wenda ngo bagiye muri aya matsinda njye ndimo ndirebera APRFC yasezerewe ku mukino wa mbere ifite bariya abanyamahanga bangana kuriya ese barakina shampiyona nta n'ukwirwa umuntu aca ku ruhande ruriya rutonde yakinishije ejo bundi nirwo yanagaruramo kuko nureze ntawe yasize inyuma muri bariya bari bakenewe keretse nanone niba nanone bashaka gukomeza ariko hari n'abashimangira ko bati suwane nawe najye muri kwa gushaka ba banyamahanga babo bose nawe nashaka azamushyiremo nareke back for ikimeze mediana ireke ataka ireke bo tubare bakina ariko sinshaka urwitwazo rwitwazo rwose abantu barwirinde ahubwo nibabona habonetse iyo rezilita itari nziza ubundi nk'umu waguze bariya bakinnyi yakabaye aribyo bita ariko se nanjye vuba ngo yakwegura kandi n'ubundi nta murimo yahawe yakwigura gutese kandi ari umumanager mbari na aca yari kimwe yewe ekipi wombye se kubiwombye bose makipe yari yasinyisha apere ni dakura amazamu ronida yike apere ni dakura amazamu yike nakuvuga ngo flop flop yewe no se amafaranga bavuga ngo nsubize amafaranga yanjye oya apere hite yiga ikuramo isomo rimeze gutya imenye uburyo iburyo abanyamwuga bagura abakinnyi bigenda ishaka abantu bazi umupira abajado ibirukane
Shire ku ruhande. Cyane none se sibyo. Nta kintu bino bimaze. Abo ba Kadafi birukanwe bave muri APR birahita bigaragara ko ntacyo bashoboye. Bigaragara ko ari bagenda bayisaka bayi. Ariko byanze byakona. Kasa nabo birukanwe. Nokuri. None se APR se abo bose rekure. Baraba bari ku. Yabibaye imyaka ibiri ikurikiranya. APR yibwa na musaro numwe bimari. Ubuke n'umwaka ushize none. Ubaje gukoramo gadidika. Ubu none barakubwira ati hafi miliyari 8 zaragiye. Mubakinye nubwo ndi kubwira mutanga oya muri kuri bije muri rusange ahubwo kubakinye ashobora kwa haragiye hafi miliyari imwe na miliyoni neja ngai basa bakinye ba miliyari ukabutakura amazamu iki na gutyo ariko nayikorera naye tanga menshi ibyo oya ariko rero ni ndanje tungendereba mu kibuga ibyo byanze simbireme ngendereba mu kibuga azama ikiniki azama yishobora ko yarashoye nka miliyari ahubwo azamira nago aperi yakorishye donita nawe riti azamu nibona ko ikiniki ariko bijyanye ariko bijyanye twebwe naho tuba dukura n'imisoro y'abanyarwanda aba bantu baba baragiye bakiba aperi ibikwiriye kuba birukanika oya ni badakora amazamu iba birandure oya aperi yo ni yige proje ni yige proje ibenyenye ngo bagura gute icaka abantu babigize umwuga nkuko tujya twumva ikipe ijya kurokrita umu scouting manager mu ikipe runaka cyane burya za football igezweho yabaye nka siyansi mu yandi makipe za nyuka nako bahimbaye yandi makipe cyane nako bahimbaye ba muntu nibyo ashoboye uyu muntu ngo akunda aperi ngo uyu muntu ngo akunda ngo akorana na chairman ngo uyu muntu burya ngo yaza akadufasha kandi ibintu byo by'imipira ntabyo azi nuko niryo kosa niryo kosa none tereka wanashobora kumenya nibyo umupira runaka wamenyeza na Riza wakurikira ariko nago buze kuzikugura bakinye icyo nacyo ni ikindi ubwo rero nibyo ngibyo kuri ikipe ya APR ubwo bakora imyitozo nyine imyitozo baraba bayikorera shyorongi bakinye iki kinyenzi nuko bahari nta bavunitse bategereje ko stand amahoro team ni full house bose barahari ubwo umutoza nyine nategure match yo kwa gatandatu iri kwa gatandatu ku isaha saa 12 ariko ikintu umuntu avuga abantu abafana ba ikipe ya APR FC bagaragaje cyo nakwita ubutwari bajya kwishyigikira muri Tanzania ubwo bataragiye kwa gatandatu n'ubu bakiri mu rugendo stade afana ba APR baze tuyuzure tuzabigaruka ku wa kane cyangwa ibiciro byose n'imyiteguro y'uyu mukino wo kwizabimeze cyane cyane ku ruhande rw'abafana ngibyo rero ikipe ya APR Football Club uko ihagaze mu myiteguro yayo bari kwitegura ikipe ya Azam umukino uzaba ku wa gatandatu ku isaha y'i saa 12 umuntu yahita yataka ikipe yitwa Quatabas rero nayo Quatabas sungu ntibageze mu Rwanda ra eh bari mu bageze mu Quatabas ubwo ni nyuma yo gutsindwa na Constantine bitego bibiri ku busa mukino ubanza muri CAF Confederation Cup nabo bafite akazi gatoroshye umunsi wo ku cyumweru iyo biragoranye bitatu na bibiri biragoranye ifite ani Elijah ifite Richard Kiyi Polisi yo ifite Mohoreji ni attack ndo sano bikomereye birakubita umuntu nanyiri kwitoza sindamubona yari kwashaka ibitego n'uko yari kwesa araryama ku bitego bibiri bya umuzare kura ari hese aradefendira Constantine bigeretse wo jureba ni ibintu uvuga uti umutoza musa kina ryari yata umutoza ajya gukina ajya gukina bijyanye na resulta uko yari ayipanze niko uretse kwenda ikarita y'umutuku yahawe ari msanga utaza bayemerewe gukina ariko nubundi nabwo nge mvuga ko itari mu buryo bwo kudefanda yari yashyizemo akintu byiza ashaka kwa bari abakinyi ko niba uvuze uti aba defenseri babi aba axiale babiri Ashraf Mandela na Zidane ku mpande hanyuma Mediane y'uwo msanga na Bedi na Katerega hanyuma muhajiru uruhande rumwe kirongoza urundi hataka Elijah na batatu rwose sinzi niba mubisomamo urubuga oya rero ni dare ukuntu ikipe abakinnyi bashyiramo umva amazina atari abakinnyi ba defan ariko nubundi wareba stili iri gukina ugahita ubona nubundi baririmo bari cyane mugume inyuma cyane ubwo ariko banyuzagamo bakazamu bazabashyiramo babwira ati nyabunika na attack no sara defan iki ni attack cyane yarinda se ibitego bya Constantine cyangwa imaze bari kudefandira Constantine yo muri Algeria agomba kuhataka akabona ibitego akabona kudefanda cyane cyane nko mu gice cya mbere ni mu minota 15 ya mbere cyangwa se 30 akaba yabonye igitego cyane cyane kiriya kibuga polisi yakiniragaho ni synthetique ni byatsi sokori ibyatsi kira kibuga ifate rero umwarabu imanuka ni mukubite ku rutapi rushushye rwa saa 9 z'amanywa imubagaguri mukubite rwose aramwishyura imvura iguye se
imvura imvura icyo kibazo nyine rwaba kaba kaba ariko ariko izo basaba arabone barabone bakora imyitozo gatatu ku munsi eke zo banarye byo ni erega na piramide piramide apel yarayatsi yarasaba bakora tari kuzuba oya ibyo nago ahubwo icyo umuntu avuga approach ya game y'umukino umutoza nyina hinduri kuko nimba yarakinaga muri Algeria ukabona ko ni equipe ya police buryo babonye kuzamuka ne rija wenda babonye izo occasion nki ariko zikaboneka nikerekana ko byanga byakunda aje hano mu Rwanda gafungura akabariyo approach akeneye kwataka kuva ku munota wa mbere ariko kanibuka kurinda izamurye byashoboka ko ya wenda bitego bitatu ni byinshi ibanze ishake bibiri wenda wanashakira ari penalty biragoye kubijyanye n'imikinire y'abara bukwizera ko ngo uri bwishyura ibyo bitego bibiri ugatsina n'iki kireka ya mayiri yabo n'abandi babatsinda byose baba babishubuye bo byose baba babishubuye uko kudefanda no kwataka byose baba babishubuye icyo abaro baturusha bakinarize nicyo baturusha bo bakinarize amayeri zinwe ngo yaturushije amayeri cyane bo bagira ubwenge bw'imikinire kuko twebwe turakira dushobora no kwihotagura tukihotagura igice cya mbere tukarata tukakizengura tukungira inyuma ngo ngikipire gukina gakapira karagenda igitego ntukibuze ni mugiye kuruhuka kagaruka bakurasa bo biyiziye ba ko bagucunze wihutagurutse mu kibuga ibirometero n'ibirometero ariko bitagira icyo bitwara bo bakaza noneho bagukina wananiwe cyane bahita bakurangiza kimwe itugwaka aya makipe yacu yose ari muri ya marushanwa afite ikintu kimwe ahuriyeho urakubitwa igitegura burangi ibe polisi biyo apel kuko buryo iyo nta gitego watsindiye hanze nabwo bihahana ibintu bikomereye ibi byo hanze bikibarwa nabyo ni ikibazo Afurika naho birakomeye ibitego byo hanze biracyabarwa ubwo bagukubita kimwe uri polisi urasabwa bine bagukubita kimwe uri apel urasabwa bitatu ngo ufite ni double work uradefanda neza uradefanda neza unatake defanda neza unatsinda niho bikomereye bana bagomba kwitondera rero abo bita berusini nimero zirindwi nabonye w'umuhanga n'ishanyarazi aragenda ni agasore nabonye rwose kanyaruka cyane berusini ubu umupira ugezweho w'iki gihe ni ukugira abawinga bakomeye udafite wingi ntibikunda nanjye niyo mpamvu nakubwiye ko kuri iriya yindi navuze haruguru nicungiye kuvuga ngo abawinga babo kuri stade amahoro bazaba bameze bate reka nkubwire impamvu umupira w'uyu munsi abawinga ari ngombwa uyu munsi ushobora guhura na ekipe ifite wenda iyo central defense ikomeye wa nimero icyenda kwagushakira wenda kuri ya makorosi bikanga ariko wa muwinga akaba akoze wenda iyo monte aragiye aradiribuye niyo penalite muri iyo abawinga reka bagezwe muri football y'ubu n'abataka ijambo rero ujyana muri statistike urasanga bari mu bitego icumi na ko umuntu ubundi muri iki gihe ikipe idafite abawinga bazima ntibaho nibyo uzarebe bazako bajye barebera no kumugana burayi bakiga abawinga nibo batsinda ibitego bo bakora akazi nibo basigaye bakora cyane nibo barangiza match ahantu hose ubwo rero na polisi nubwo twakabaye tuvuga tutifite ikirongozi ikirongozi nawe tutarabona ikirongozi wakivu wabaha icyo aka kaga abawinga babariye aho babera kaga kuva ku munota wa mbere kujya kuwa 90 bagikubagana abagenda abacu rero niyo yakubaganye harya afata ukabona agarutse inyuma kubaze umuwinga uri kugaruka inyuma agatangira kubagana yego mu minota 20 induka mubu induka buraho ndakaburira urengero ikipe rero igatangira kukuzengereza ubwo icyo amashami vincent agomba kumenya ni ukudefanda neza ariko ntego ya mbere ni ugushaka ibitego kandi ikindi kintu tugomba kwiga ntabwo ibitego biboneka kuko mwahererekanyije gusa na penalite yavamo igitego sinzi impamvu bano aya ma ekipe yandi wenda twavuga ngo amenyera no marushanwa bashaka uburyo bwose batsinda mu mukino n'amayeri yo batsinda umukino ngo se penaliti njyewe bayimpaguhe uzi ko umuntu bamukora ukabona ashaka gukomeza guhagarara baradiribura ati sitepu ova muri bogisi bamukoze gato hari ukuntu ubona nk'icyataka kirwana bakubita kihaguruka se nk'uyu kigahaguruka gitongana nk'uyu yakinnye umupira ariko n'abadefanseri bacu nabo bakamenya kwirinda gukora nibyo noneho ukina n'umwarabu uko usaba bataka bacu kugira amayeri n'abadefanseri umwarabu umukoraho gato
abayaji ya badefansi na babitonde bitonde kuko twabonye penyarite ya Azamu twabonye makarita Yunusa siga yabona bisaba nyine kwitonda kugira ngo utwo tuntu duto duto tugena tugarukaho tutaba twanatuma niyo resulta turimo turavuga dushaka cyangwa se twifuriza aya ma equipe igorana kurushaho ubwo rero kwatabasa ubwo rona igomba gutangira imyitozo nyine kitegura cyo kwishyura ubwo nabakunzi n'abafana bandi makipe benshi ntekeza ko nibyo navugaga ku munsi weje mvuga ni nta abariyo ntacyo polisi batwaye bagenda bakanayishyigikira nta utayishakira ibyizo hari ikomeje ntacyo byaba bitwaye nazo mizi ikomeje ntacyo byabitwa kubari ariko kubafana b'amakipe ariko nk'abariyo baburya babavuga bati ya aperi ikomeje yabitu zengereza yabituvugiraho izo za Kiyovu zikavuga zityo bitewe n'ubukeba buba buri hagati y'abafana rwa PRFC rakina kwa gatandatu police kine ku cyumweru police abantu bose bavuga bati turagenda tuyirebe nuko nakundi irakina na muri Kigali Pere burya ubukeba bw'abafana nibwo butuma nibwo buzana nyine bene nk'ibyo ngibyo kandi ubukeba ntiwabukuraho nani cyo bubona twaye ibaze niba abafana ba PR hari bavuga bati Lyon Sport niguma mu rugo aha harabaye bari kwita guma mu rugo ese mbara umufana wa Lyon Sport wajye kuri abafana bayo nayo nabo nyine buri ya byanze kunze bazaba bakereye bakaniye bavuga bati azamurohama ibitego niko bimeze ubwo rero ni APR FC ukine ku munsi wa gatandatu Police FC ukine ku munsi wa cyumweru rwa ama equipe nyine agomba gutangira imyitozo akitegura imikino yo kwishyura ubwo tuzakomeza kugenda tuyagarukaho tuna basure turebe uko bimeze cyane cyane ubwo Satan rero ziranuzuye reka dutumikira badutumye mu kanya noneho tuze mu Rwanda turebe muri Lyon Sport baravuga iki bavuga bati bataka noneho tugomba gukora impinduka Kiyovu Sport nayo Minani Hemed mu kanya turaba turi kumwe tubwire uko biteguye umukino wa AS Kigali ni mujinya mwinshi n'uburyo kibavuga bati waraduhe mu Kigali ruguru umukino twari tugiye kugura bati rero kuri uwa gatatu urwigendeho yego